سيكوتي منسنيشي تشاني ntabageze aho video z'ubwiza kwita ku ruhu rwanyu cyangwa se imisatsi ibintu nk'ibyo ngibyo. Uyu munsi rero ndashaka kubereka uburyo imisatsi yanjye ari migufiya cyane hano hejuru, hasi nkaba nayirambuye. Nta kindi nkoresha rero uretse so nkoresha igisokozo kukyatsa like this, kongera umuriro hano. Nibura umusatsi wanjye kuko ukomeye ngera kuri magana atatu mirongo inani na gatanu, gutya kiba kimeze imbere. Reka ntangire mbereke uko biba bimeze gukoresha n'igisokozo.